Indege yo mu bwoko bwa Boeing 737 akanyerezo 800 ya kampanyi yitwa Jeju Air yo mu gihugu cya Korea yamaze gukora impanuka muri kino gitondo cyo kuri uyu wa 29 z'ukwezi kwa 12/2024 anyuma yica abantu 151 nkuko imibare dukesha igitangazamakuru gikorera muri kira gihugu cya Korea cyagaragaje nkuko byagaragajwe na raporo y'abaganga bamaze kwita ku barwayi ndetse n'abakomerekeye muri no ndege. Iyi ndege yari itwaye abantu bangahe? Ese niki mu byukuri cyaba cyateye impanuka y'ino ndege? Dore ko ubusanzwe kugira ngo indege ije guhaguruka abanza gukorwa imibare myinshi ndetse n'igenzura kugira ngo barebe niba indege imeze neza ku buryo yiteguye kuguruka cyangwa se kugenda mu kirere. Byatewe n'iki kugira ngo indege ya Boeing yari itwaye abagenzi kore impanuka ibe yashya nkuko twabitangarijwe n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byagaragaje cyangwa se byagarutse kuri ino nkuru? Niki mu byukuri cyaba cyateye ino mpanuka? Wowe niba uri mushyashya kuri no murongo mugari wa Rimba TV kanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo tujye tubana amakuru abagiye avugwa hirya no hino ndetse abagiye atandukanye. Reka tuzero tukurondorere tukubwire ido nido mu byatumye iyi ndege igwa cyangwa se igahanuka ikitura hasi gahita yaka umuriro ndetse n'ibyagiye bivugwa ku rupfu rw'abantu barimwe na bamwe bagiye bagwa muri no mpanuka y'ino ndege. Hasigaye bangahe? Harokotse bangahe? Mbese yari itwaye abantu bangahe? Byose byo tuyogarukaho. We bana natwe kandi wiyumvemo hikaze. Rimba TV, kumenya amakuru kwanyu niryo sezerano ryacu. Waba ufite ubukwe bwo gusezerana imbere y'Imana, mariage civile, anniversaire, ibiro byo gusoza amashuri yisumbuye na za kaminuza, proposal, inama zigiye zitandukanye, wabuze ahantu wakura umukameramani wizeye wagukorera amafoto meza y'urwibutso ruzakwibutsa ibihe byiza mwagize. Wihangayika, Philips Photo Image, igisubizo ku bibazo wibaza. Tugufitiye kamera zintajorwa mu gufata amashusho n'amavideo y'ubukwe ku buryo uzirebye zimusubize neza mu bihe nkaho birimo kuba ako kanya. Wihangayika rero, twandikire kuri Instagram yacu ni Philips Photo Image, twandikire cyangwa duhamagare kuri nimero ya telefoni 078 31 32 188. Philips Photo Image, ibirori bifotowe neza bizira gusaza no kwibagirana. Tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba Arimba TV, mwebwe mwese mudukurikira muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda, no kuvuga mu ntara y'Amajyaruguru, Amajyepfo, Iburasirazuba n'Iburengerazuba. Mwebwe mwese mudahema kuba natwe makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho ko bwije no kubukeye. Tubahaye ikaze muri nkuru yacu y'uno munsi. Ni inkuru yumvikanye muri kino gitondo cyo ku itariki 29 z'ukwezi kwa 12/2024 aho indege yo mu bwoko bwa Boeing yo mu gihugu cya Korea ikorera kompanyi ya Jeju Air yo mu gihugu cya Korea y'Epfo yaje gukora impanuka aho abagera ku 151 bagahita bitaba Imana. Byatewe n'iki kugira ngo iyi ndege ikore impanuka? Niki mu byukuri cyabakisha inyuma y'iyi mpanuka? Dore ko impanuka yabaye iyi ndege itwaye abantu 181, abagenzi 175, abakozi b'iyo ndege bayo batandatu. Ikaba yakoze impanuka mu gitondo cyo kuri iki cyumweru igeze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cyo mu Cyamuwa aho yahushije umuhanda ihita ifatwa n'inkongi y'umuriro nkuko abashinzwe kuzimya inkongi y'umuriro muri Korea y'Epfo babitutangarije. Ni impanuka yaje kuba aho iyi ndege yaje kugera ku kibuga cy'indege ihusha umuhanda yagombaga kunyuramo. Nkuko musanzwe mubizi, indege igeze ku kibuga cyayo hari umuhanda iba yagenewe kuza kunyuramo. Yaje guhushwa rero ihusha umuhanda yagombaga kunyuramo maze ihita igonga, ihita itangira kwaka umuriro. Abashinzwe kuzimya inkongi ku kibuga cy'indege bahita bahaguruka batangira igikorwa cyo kuzimya indege nkuko baba barabitojwe kugira ngo barebe niba hari ubuzima bw'abari muri iyo ndege bashobora kuramira. Umwe mu babonye iyi mpanuka iba yavuze ko yumvise ibintu biturika cyane byikurikiranye. Nyuma yabyo abona umuriro mwinshi uteye ubwoba ndetse n'umwotsi mwinshi mu kirere cyerekeje aho icyo kibuga cy'indege giherereye. Iyi ndege yo mu bwoko bwa Boeing 737 akanyerezo 800, amakuru avuga ko ngo yari imaze imyaka 15 ikora ubwikorezi. Bivuga ko ngo abagenzi yari itwaye harimo abo muri Thailand 2, abandi bakaba bose ari abo mu gihugu cya Korea y'Epfo. Perezida w'agateganyo wa Korea y'Epfo Cho Sang-mok yahise ategeka ko inzego zifite ubushobozi zikora ubutabazi bwihuse kugira ngo arebe niba hari abo bwaramira ndetse abagiriye ibyago muri iyo mpanuka ngo barebe niba bashobora kwitabwaho. Uko nawe uri kugenda ubibona kuri screen yawe, ni indege yaje kuba yagwa hanyuma ihita ishya ndetse hasigara ibice byayo bitoya cyangwa se bikeya bitangiritse, ariko indege yaje kwangirika bikomeye cyane aho nkuko byagarutsweho n'itangazamakuru bigiye bitandukanye abantu 181
151 bose mu bari muri iriya ndege baje guhita bitaba Imana. Ni mu gihe kandi abagera kuri 3 bo baje kuba barokoka uru rupfu, dore ko ubusanzwe mu byiciro bya transport habamo ingendo zo mu kirere, ku butaka ndetse no mu mazi. Ikirere nicyo cyiciro cy'ubwikorezi kiba kiri riskful, cyangwa se mu gihe habaye impanuka haba hari risk yuko abantu bose bari muri iyo ndege baba bari mu byago byo gupfa. Mu mazi umuntu ashobora kuvamo akaba azi koga akaba yarokoka, ku butaka biba bishoboka ko umuntu ashobora kurokoka, ariko mu kirere biba bigoye kuba indege iri mu birometero n'ibirometero byo mu kirere ngo ize kwitura hasi abantu bize kurokoka cyangwa se baze kurokoka. Mu bwoko bw'ibwikorezi cyangwa se muri transport, ingendo zo mu kirere nizo zitera ubwoba abatari bakeya. Iyi mpanuka rero ikaba yaje guhitana abantu 151, hanyuma abantu benshi bakaba baje kugenda bavuga amagambo atandukanye, by'umwihariko abaturage bo mu gihugu cya Korea y'Epfo baje gukomeza imiryango y'ababuriye babo muri iriya mpanuka, ndetse n'abarembeye mu bitaro bitandukanye byo muri kiriya gihugu cya Korea y'Epfo. Ni inkuru rero yaje kuba y'incamugongo ku baturage ba kiriya gihugu cya Korea y'Epfo, abaturanyi ndetse n'inshuti n'abavandimwe na bamwe mu baperezida b'ibihugu bigiye bitandukanye bagiye bakomeza imiryango ndetse na kiriya gihugu, by'umwihariko kuri iyo mpanuka baje kugira y'abaturage baje kugwa muri iriya mpanuka y'indege ya Boeing yaje kuba yitura hasi cyangwa se ihanuka igahita ikongoka muri iki gitondo cyo kuri wa 29 z'ukwezi kwa 12 2024. Bakunzi ba Arimba TV, tubashimwe mwese mudahima kuba natwe makuru n'ibigano tugenda tubagezaho. Mwese mwamaze gukanda subscribe, murimo gusatira kuzura 5,000 by'abasubscribers. Amahoro y'Imana bane namwe, tubifurije nohereza n'umwaka mushya muhira wa 2025 uzababere uw'amata n'ubuki, uzababere uwo kwesa imihigo kandi uzabere uwo kugera ku ntego. Ibyo muzifuza byose muzabigereho, imiryango yanyu izaguke, muzabone byinshi kandi muzaronke byinshi, kandi tubasabira ku Mana kugira ngo ubwiza bwe buzakayanganire kuri mwebwe. Hanyuma amahoro y'Imana abane namwe kandi muzakomeze kubana na Arimba TV mu biganiro n'amakuru tubategurira. Ni byinshi tubabikiye kandi bizabagirira umumaro ndetse natwe bikatugirira umumaro. Amahoro y'Imana abane namwe, turakunda cyane. Amakuru yacu yo nakagaruka kubagezaho amakuru acukumburanye ubuhanga, twabigize ihame n'isezerano twabasezeranije. Muhahe muronke, ciao ciao. Amakuru yizewe kandi anoza acukumburanye ubuhanga n'abanyamakuru b'intyoza n'ahandi we kuretse kuri sheni ya YouTube yitwa Arimba TV. Kanda subscribe, like, share na comment, ntiwibagire gukanda ukazogera niba uri mushyashya kugira ngo ujye umenya amakuru agezweho kandi ku gihe. Arimba TV, kumenya amakuru kwanyu niryo sezerano ryacu.